None se enganye ikintu kinangaza n'urukiko abanyafurika barushaka wiki n'urukiko amerika narutesha agaciro ntabwo yigeze rukonesa na rimwe niyo yarushyizeho ariko ntigeze rukonesa ntigeze inasigenda yo ntiruyireba isirayeli ntigeze rukonesa uburusiya nibwo bwarukonesheje shine ntiyarukonesheje abanyafurika batekereza iki ibyo bihugu mubwiye ko ari bine ni ibihugu by'ibihangange yaba shine yaba rusi yaba amerika yaba isirayeli nta n'umwe wasinye kuri ya rukiko none se uru ya rukiko murarushaka ikiko atari urwabo ko ari urwanyu none kuki ruhari ruhari nyine kuri mwebwe ruhari guhana abo bashaka abo badafata nk'abantu rega hari urugero rugaragara hari nyinshi ariko reka mwibutse bwo muri afurika Laurent Gbagbo yatsinze amatora baramunyanganya kuko niwe wari watsinze mu by'ukuri hanyuma france ntiyamushakaga urumva ni france ntabwo muza ko arabivuwariye sarikozi ntiyamushakaga ashaka gushyiraho uwatara Laurent Gbagbo bamusanga n'umunzi we bamujyana arahe amara imyaka icyenda basanga nta n'icyaha yari afite kuko baramurenganije n'ubundi bashyiraho uwatara ariko Blaise Compaoré wishe Sankara n'abandi 12 ntabwo yigeze amujyana arahe nta n'icyaha bamubazeho bishe Sankara nta cyaha yakoze ahita aba perezida guverinema ye bayirukonesa mu minsi itatu gusa izi zabaguhita n'ubu ntibarazirukonesa bayirukonesa mu minsi itatu yishe abantu 13 sauvagement none se nk'ubu ibyo ntibihagije kugira ngo murebe tuve muri iyi turimo nka buriya afurika yose yari guhaguruka ntabwo ari kwemera ko Blaise Compaoré aba perezida abo banyamakuru baranga yuko biriya bintu bakora byo kwica abantu bo ntabwo babaze ko bica bariya abantu ni uko gusa bazi yuko ari ibintu biteye isoni byagaragara n'abihanze ariko nta kindi abanyamakuru bari kubarazira ariko abanyamakuru aho kubica iyo babuza kwinjira byari kuruta ariko barabaretse barinjira babice bazavuga ko baguye ku rugamba bazavuga ko baguye mu ntambara ubona mbere umunyamakuru yagiye mu ntambara ashobora kugwa ibyo ni ibintu bisanzwe basabwa ko baguye mu ntambara kuko mu ntambara rero bavuga wishwe n'amasasu piridi ntawakurashe babikoze ni ibintu bakora kubera kudaha agaciro undi muntu atari we andukana na ba bandi babeshya ababo ni shwadil bamaze kugeza benshi ku nzozi zabo aya mahirwe mboneka rimwe ntagucike ubu ushobora kubona akazi cyangwa kuminuriza byoroshye mu bihugu nka Canada na Amerika ubifashijwemo na New Travels izi nzobere zigufasha kandi kubona viza inguzanyo yo kwiga no kubona amashuri meza muri Amerika n'Uburayi si bigusa kuko ushaka no gutembera kubona akazi no gukora business byose babikugiramo neza kugeza ubonye viza kabye inzozi zawe zibimpamo hamwe na New Travels ku bindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri nimero ubona kuri ekara yawe New Travels amahirwe yawe kuri inshuro ari imbere yawe kabye inzozi zawe ubumwe muri miliyoni 75 z'abantu basura ubufaransa buri mwaka bakaryoherwa n'ibyiza nyaburanga mu mijyi yawe iteye amabengeza irimo iyegereye inyanja niteretse mu misozi miremire iryoheye ijisho aya mahirwe agenewe abanyarwanda ntagucike nawe uryoherwe n'iki gihugu gifatwa nk'umurwa mukuru w'ibigezweho ku isi yose ubukira bov france irimo gufasha abageni bifuza gukorera ukwezi kwa buki mu bufaransa bakahubakira amateka azahora iteka mu mitima yabo ikaze kandi ku bashaka kujya mu rugendo rutagatifu bagasura ingoro ya notre dame de lourdes n'indi mijyi ya bikira mariya abifuza kwizihiza isabukuru y'ubukwe bwabo kimwe n'abandi bashaka kongera ibirungo mu rukundo rwabo bose bafashwa bakanoroherezwa n'izi nzobere za kira bov france zibakorera byose kugeza mubonye vize ukeneye ibindi bisobanuro wakurikira kira bov france ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kuri ekara yawe kira bov france ton plus beau cadeau nongeye kubasuza no kubashimira mwese bakurikiye ukwezi tv mudukurikiye muri mu rwanda hirya no hino cyangwa se n'abari mu mahanga mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi dukunze kubona imiryango mpuzamahanga cyane cyane yo mu burengerazuba bw'isi igaragaza uburyo ibihugu bya afurika bihohotera uburenganzira bw'abanyamakuru uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo akenshi ukibaza niba aho iwabo byubahirizwa kugeza ubu hari kuvugwa yuko ishyirahamwe ry'abanyamakuru batagira umupaka bavuga yuko ngo igihugu cya isiraheli kandi bigizwemo imbaraga cyangwa se bigizwemo uruhare na amerika ibihugu n'ubundi gutandukanya bijya bigorana ko kimaze kwica abanyamakuru benshi ariko ho noneho ntabwo ari uguhohotera abanyamakuru gusa mu buryo busanzwe
nuko abanyamakuru benshi bagera kuri tele muri Palestine mu ntara ya Gaza baba batifuza yuko amashuri y'ibyo abasirikare ba Israeli bakora amakuru y'ukuri kwibera ku rugamba ko yagera hanze bigatuma rero abanyamakuru benshi baragiye bicwa na Israeli ndetse ngira ngo muziko n'ikinyamakuru nka Al Jazeera cyo muri Qatar kuko rero bazi yuko kivugisha ukuri bakirukanye hariya bakibuza gukomeza kuhakorera Dr. Ibi bintu ko Amerika ari itubwira ibijyanye nuko tugomba kubahiriza uburenganzira bw'itangazamakuru ndetse bakanafatira ibihano bihugu bimwe na bimwe bavuga yuko bitabyubahiriza ubwo turaza kubifata gute sinzi igituma mutamenyera bariya bantu narabwiye ko nta n'imwe bariya bantu bifata nk'abandi bantu bariya abatari bariya si abantu nta na rimwe baratubona baratubona mu ndi muntu batakubona mu mucakara batakubona mu umukoronize umucakara umucakara burya mu by'ukuri ntabwo afite statut y'umuntu bariya abantu rero kwica umuntu si ikibazo kuri bo apfa kuba atari iwabo kwica umwarabu kwica umwirabura nta gitangaza kirimo ayo mashusho abapfa kuba telefoni gusa kuko ntabwo baretse no kwica abantu gutyo sinzi ko mwabonye iriya kambi babombarize hari kambi batwitse bohereje hari ibintu bitaga malance flame ya kera baza imbundira iri ku rumuriro ubu noneho ni ibintu bimeze nka misile umuntu ukagenda horizontalement nk'umuyaga ugatwika amakambi atarimo umusirikare arimo abagore abana abantu bonyine bari mu makambi bahunze ibyabo bagashya bavuze induru bagashya bagashira ugize umva hari ikintu Amerika ivuga se nta na kimwe batwitse abarabu icyo si ikibazo abo banyamakuru baranga yuko biriya bintu bakora byo kwica abantu bo ntabwo babaze kubica bariya abantu nuko gusa bazi yuko ari ibintu biteye isoni byagaragara n'abihanze ariko nta kindi abanyamakuru ariko barazira ariko abanyamakuru aho kubica iyo babuza kwinjira byari kuruta ariko barabaretse barinjira babice bazavuga ko babwiye ku rugamba bazavuga ko baguye mu ntambara kubona mbere umunyamakuru yagiye mu ntambara ashobora kugwa ibyo ni ibintu bisanzwe bazavuga ko baguye mu ntambara kubwo mu ntambara rero bavuga wishwe n'amasasu piridi ntawakurashe babikoze ni ibintu bakora kubera kudaha agaciro undi muntu atari we nta kindi Dr. ubona nk'uko n'ubundi ibi biri kujyanwa cyangwa se biri kuregwa Israel mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha nk'uko n'ibindi birego byose by'ibyaha by'intambara ariho biri kujya kuba biri kujyanwa mu rukiko Amerika yamaze kwivugira mu ijambo rya Perezida Joe Biden ati ruriya rukiko nta bubasha rufite kuri iyi ntambara ya Israel ariko abantu bakomeza kuba bajyana ibirego bigaragaza ibyaha Israel iri gukora muri iriya ntambara ku cyane bakomeza kwirwa bajyanayo kandi baramaze kumva yuko Amerika yatesheje agaciro ruriya rukiko ikavuga ko nta bubasha rufite kuri iyi ntambara none se rega ni ikintangaza n'urukiko abanyafurika barushakaho iki ruriya rukiko Amerika ntiruteje agaciro ntabwo yigeze rukonesa na rimwe niyo yarushyizeho ariko ntigeze rukonesa ntigeze inasinya nayo ntiruyireba Israel ntigeze rukonesa Uburusiya ntibwa burukonesheje Shine ntiyarukonesheje abanyafurika batekereza iki ibyo bihugu mubwiye ko ari bine ni ibihugu by'ibihanganye yaba Shine yaba Rusi yaba Amerika yaba Israel nta n'umwe wasinye kuri rukiko none se uriya rukiko murarushaka ariko atari urwabo ko ari urwanyu none kuki ruhari ruhari nyine kuri mwebwe ruhari guhana abo bashaka abo badafata nk'abantu rega hari urugero rugaragara hari nyinshi ariko reka mwibutse rwo muri Afurika Laurent Gbagbo yatsinze amatora baramunyanganya kuko niwe wari watsinze mu by'ukuri hanyuma France ntiyamushakaga urumva ni France ntabwo mvuze ko arabivuwariye Sarkozy ntiyamushakaga ashaka gushyira Ouattara Laurent Gbagbo bamusanga n'umunzi we bamujyana rahe amara imyaka 9 basanga nta n'icyaha yari afite kuko baramurenganije n'ubundi bashyiraho Ouattara ariko
Blaise Compaoré wishe Sankara n'abandi 12 ntabwo yigeze mujyana lahi nta n'icyabamubazeho wishe Sankara nta cyayakoze ahita aba perezida guverinema ye bayirokonesa Mr. Tugusa izi zaba guhita n'ubundi barazirokonesa bayirokonesa Mr. Tugusa yishe abantu 13 sauvagement none se nk'ubu ibyo ntibihagije kugira ngo murebe tuve muri iyi turimo nka buriya Afurika yose yari guhaguruka ntabwo ari kwemera ko Blaise Compaoré aba perezida yari guhaguruka bafite inkiko zabo ariko baricije kiri nta n'uwavuze ahubwo rero ibi ngibi bariko baravuga ngo Isirayeli ruriya rukiko nta Isirayeli rujya mujya he buri Isirayeli ashobora kujya muri ibyo bihugu byose nta n'uwamufata ubundi se nyine kuki ibihugu cyangwa se n'imiryango ikomeza kumva ko yatanga ikirego mu rukiko babona ko nta gaciro bifite kuba batanga ikirego se twavuga ko biri mu nyungu wenda baba batumye na Amerika wenda simbizi kuki wowe wajya gutanga ikirego mu rukiko uzi neza ko ntacyo bizakugezaho ni attitude hari ikintu bita attitude urumva mu attitude ikintu bita attitude nakivuga gute attitude y'umuntu w'umukolonize ntabwo kimwe na attitude y'umuntu libre attitude y'umunyeshuri siyo attitude y'umwarimu abari ubu rero ni kiko ko tukifite iriya attitude y'umuntu wo hasi hari umuntu wo hejuru icyo avuze n'icyo wumva ntuvuga ngo kisi icyo ni umukritika urukiko yarushyizeho yarushyiraho wowe urabyubaha umuntu wawe uzavuga najye hariya na attitude d'incolonisé na attitude d'esclave ntabwo ibintu na tire ni gutangaza donc hasaba revolution birasaba ko abantu bahinduka imyumvire bahindura imyumvire iyo myumvire guhindura imyumvire ni revolusiyo abahindura imyumvire se kuko hari n'igihe umuntu yibaza ngo uriya rukiko ubwarwo ubundi uretse kuvuga ngo Amerika niyo nako ibihugu bitandukanye si Amerika gusa ntabwo birwemera ubundi rurigenga kandi ari byo yarushyizeho kuko barushyizeho banga kurusinya ariko se mu mikorere yarwo ubundi rufite ubwigenge rwagira ubwigenge gute se kandi rwemera byose icyo Amerika ivuze ari cyo bemera iyo bagira ubwigenge ntabwo bari gufata Bagbo ngo bamwemera mufunga imyaka 9 habari kuvuga ati dore uyu muntu ni inosa ntabyo tubona none se ko bashatse kujya bagomba kujya kureba ibyaha by'intambara byakorewe muri Afghanistan Amerika Trump ko yabyanze yarwagiyeyo gusa umva rwigenga gute rwigenga gute hari uwarushyizeho icyo yarushyiriho akizi icyo ari kintu ahubwo igihe icyo mvuga abo yarushyiriye twibwe kumva dufite turi independa kubera iki turwemera kuba hari n'abakunda kwibaza ku kuntu ibihugu bya Afurika cyangwa se abirabura muri rusange ari bakunze kubera ruriya rukiko ni bo gusa bajyamo aho ni ukubera iki umuntu wo muri Sierra Leone utari wo muri Amerika wagiyeyo ni Pinochet wo muri Chili ariko Chili na Afurika il n'y a pas de grande différence en Amérique et aux il n'y a pas de grande différence ariko nta abandi bigize umva bajya yose iriga nibyo nababwiye nta justice ibaho habaho imbaraga ndeka ngurije mu ntambara ya kabiri hapfuye abantu benshi mu Budage bavioye abagore miliyoni 27 habaye ama crime de guerre hashyizeho urukiko rw'iriya ntambara ni intambara irwe iriya ntambara abarusiya nibo bayitsinze ni ukuvuga ko n'ibyaha byinshi nibo babikoze kuko nibo barwaniye Stalingrad nibo hapfuye miliyoni 27 z'abasirikare b'abarusiya uriya rukiko nta murusiya n'umwe wagiyeyo wibaza ko ari ukubera iki Steiner yatsinze intambara yatsinze barahana banavuze ngo hari abavuye abagore aravuga ati abasirikare banjye bakoze akazi kari stressant bari bakeneye femme de confort nta n'umwe wagiyeyo none se ubundi turashaka iki kindi kubera iki tuvuga ngo ubutabera ni rapport de force
ibintu Bush yakoze muri Iraq ko atagiyeyo, ibintu abanyamerika bakoze muri Afghanistan ko atagiyeyo, ko batagiyeyo. Ibihugu bya Afurika ibyo byose twigira nk'aho tutabibona. Nicyo kimbabaza abanyafurika, nicyo kimbabaza. Wagira ngo nibo bakriminele, nitwe bakriminele gusumba abandi. Ni igihugu cyo muri Afurika kiri kriminele ni ikihe gusumba Amerika, gusumba Israel? Ni ikihe? Hari igihugu cyo muri Afurika wumvise cyateye ikindi gihugu cy'ahandi? Umuntu rero yakwibaza ngo amaherezo urukiko ruzakomeza gukora gutya abanyafurika rero harageze niba ruri ku uyu munsi ruri kugenda rugaragaza ko ibindi bihugu birangira gutyo mu magambo avuga ngo Israel ni yitabe abayobozi ba Israel barahamagazwa n'ari barukiko ariko bikarangira gutyo, bikwiye kuba byatuma n'abanyafurika babona yuko mu gihe bo bivuga bigashyirwa mu bikorwa ku rukiko mu by'ukuri rubogamye bakabagira icyo bakora. Ese nk'ubu ini Afrikani zasubira guterana ryari? Bari bakwiye kubyumvikana urukiko bakaruvamo. Ko nubagira ngo ini Afrikani zikabiyemera? Oya, ntayo nemera, ni ukubura uko ngira. Bari bakwiye guterana bakayanga bakabyanga, nayo petetire yabona nyine ko itariho. Yego, nk'ubu bagiye kuyanga bakabona reaction y'abanyaburayi, ntubabona ko ntayiriho. Bwira ikiko kwe gutana bakarwanga. Bwira ikiko ni agasuzuguru gakomeye cyane. Donko ni kumwe na kuwe na titide y'umwarimu n'umunyeshuri. Ni kuba dufata. Umunyeshuri yakererewe arajya hariya apfukame. Umwarimu yakererewe nta kibazo. Nta na excuse. C'est ça, c'est la même chose. Donko tuzaguma muri iyo attitude kugeza ryari? Afurika ikwiye kwerekana yuko iyo attitude twayirenze. Kuko batubwira ko tufite independence, turi pays souverain. Yes, nitwe se ni yuvuze ngo Afurika igiye kubikora. Uzi neza yuko ibihugu byinshi bya Afurika kugeza uyu munsi nabango bitikorera, bidakora mu nyungu zabyo, abayobozi babyo badakora mu nyungu z'ibihugu bya Afurika. Harimo ibihugu nzi muri Afurika, burya hari ikintu bita influence. Nk'ibyo bihugu tuzi birahari, bibikoze gutyo n'ibindi byakurikira. Hari ibihugu bidakeneye gusaba n'inkunga, hari ibihugu byikorera biraho. Naho wavuga biriya bigiye muri Sahel, naho washyiraho Botswana, naho washyiraho iri Maurice, hari ibihugu byikorera. Nk'ibyo rero birojese ruriya rukiko n'abandi babirojeka, kandi ibyo bivyo ndabizi ko n'ubu bishobora kuba bitakirimo. None se Dr. urebye nk'uburyo ibihugu bya Afurika, kuko hari ibyari twagiye tugaragaza by'inama bakora, inama avuga ngo hagiye kubaho inama yo kuganira wenda ku Burayi, Burayi bigiye kuganira wenda ku bihugu bya Afurika. Nabwo nk'urugero ikibazo cya Sudani cyarabaye, bagiye kuganirira i Paris ibihugu byose bya Afurika biga ku kibazo cya Sudani, bikarangira gutyo n'umwanzuro ntuboneke, ariko ibihugu bya Afurika bikomeza mu uwo murongo. Biriya bishoboka kutazasubira, biriya bishobora kutazasubira. Uzarebe ziriya nama zishobora kutazasubira, kubera ziriya nama iyo nk'iyabereye mu Burusiya barabyumvise, habaye amakritike ababaza n'abaperezida bamwe muri Afurika, ziriya zishobora kutazasubira. Ibintu biriko birahinduka, erega ni uko mutayibona. Nk'ubu biragoye kugira ngo usubire uhamagare nka Amerika ihamagara abanyafurika bose, ngira ngo warabye intambara igitangira muri Ukraine, warabibonye ko habaye amayintasikasiyo y'amanama, ugira ngo batore uruhande, batora ubwa mbere, baratora benshi, batora kujya kuri kote ya Ukraine, ubwa kabiri baba bakeya babitora. Biriya rero byabaje Amerika cyane, ku buryo nta yindi nama yabayeho. Bamwe barifata banga kwiteranya, abandi batora bajya ku Burusiya. Biriya byatumye hariya Amerika bikora ari nko kugira ngo itate pool irebe degre y'aho bayanga bigeze, kandi bariya abantu ubu bishyizemo sinzi kubona ogusida. Ubu bitwa ko abantu bose banga ogusida, uzumve abafaransa iyo bavuga ngo ni anti français. Ibihugu byo muri Afurika biri anti français, noneho bakajya no kuba individu
nakemiseba cyane nka natariyam anti français rero iyo umuntu amaze kumva yuko yanzwe nawe abafite ikibazo n'ukagira umuntu ufite ikibazo wenyine ubu abantu bavuga ati amerika iranzwe u français buranzwe oxideo siranzwe kuburyo umuntu wese avuga ngo uriya ni abantu bari contre l'oxida contre l'oxida hari mu france wabajije kisekidi arambwira ati mwakira abarusiya n'abashinwa abantu batagiye ya demokarasi ati bari ro bienveni hano kisaramo ati ati demokarasi ni iki uriya muntu aracicika ati abarusiya abanya abashinwa baza batwubashye bati ntabwo nta rugeyi bafite uriya nawe aravuga ati none se umva ko bari abitwara neza gusumba Occident gusumba twebwe abanye Occidental aravuga ati ati naho muhuriye ati ntaho muhuriye ati rero twebwe tugomba gukundana n'udushaka n'uwo tubona atwubaha uriya muntu umujonetse yabuze icyo avuga aravuga ati genda umujonetse ati ntabi yabuze icyo avuga nk'ibyo rero kera ntabwo byabagaho igituma mwagombye kugira espoir n'ibindi byose birashoboka numva yesha ngo yumve ko bavuga ati ntituzongera kwemera ko baza hano nk'ibyo babashaka ariko iyi ni attitude yo gufata nyine nk'uko umuntu afata umunyeshuri harageze rero ko abanyafurika batakwemera iyi attitude ibijyanye n'ibyegeranyo badukoraho biriya uburenganzira bw'ikiremwamuntu ubwisanzure bw'itangazamakuru demokarasi hato tukabijyamo tukabikoramo inkuru tukabisubiramo uko dukurikirana ntabwo twakagombye kubyumva kuko hari ikintu kintangaza ubyo bavuga duha de l'homme sinzi muzasome ntabwo biri mu bitabo byose ariko muzacunge musome ibitabo byinshi murebe dura de l'homme yaje muri 1908 iza mu initiation y'abafaransa uretse ko abafaransa bayikuye muri mari mu gihumbi kimwe magana abiri mirongo itatu na gatandatu ariko bavugaga droit de l'homme blanc n'umugore ntiyarimo droit de l'homme blanc noneho rero bashyira bavuga droit de l'homme natwe tukishyiramo twe ntiturimo ntabwo abirabura barimo ntabwo abarabu barimo ntuzi yaba ari droit de l'homme bagatwika abantu kuriya muri isirayeli yaba droit de l'homme bagatwika abantu muri afurika kuriya yaba droit de l'homme bagakura abantu muri libiya kuriya cyangwa muri somali cyangwa muri sudani nta droit de l'homme blanc abanyafurika nicyo dukwiye kumenya niko dugasubira nko amagambo batubwira ariko yatitide nakubwiye umunyeshuri arepeti icyo umwarimu yavuze attitude iyi attitude dukwiye kuyivanaho ntabwo dukwiye gufata kuba kugira attitude ya eleve institute ni attitude mbi cyane iri degrada so ubwo wenda n'abandi baraza kugenda baduha ibitekerezo baratubwira uko babyumva batubwira uko babitekereza reka dushimire Dr. Rusabagirishya ku mwanya we ndetse no ku bitekerezo badusangije nanashimire mwese mwakurikiye ikiganiro mwese bifurize kugira ibihe byiza no kunogerwa na gahunda zose murimo ibiganiro byacu byo ku ngingo zitandukanye nahagaruka naho ubutaha Dr. Wakoze wari uzi ko Feza Market ari igisubizo mu kugufasha muri serivisi z'ubwikorezi buva cyangwa bujya hirya no hino ku isi nko mu Bushinwa, Amerika, Dubai, Dar es Salaam, Mombasa ndetse n'ahandi ku isi muri Feza Market tugufasha kujyana cyangwa kuvana ibintu byawe hirya no hino ku isi akarusho kandi izo serivisi uzibona nk'uwibereyeyo kuko dufite abakozi hirya no hino ku isi bagufasha mu kubona serivisi byoroshye ikindi kandi nuko muri Feza Market tugufasha guhahira ari hose ku isi mu buryo bworoshye kandi icyo waguze tukakigugereza iwawe wikikanwa duhamagara kuri nimero 0788631317 cyangwa udusura aho dukorera imbere ya Stade Amahoro tugufashe waba ufite inzozi zo kwihugura mu by'indimi n'ikoranabuhanga mu Bufaransa cyangwa kuminuriza muri Canada ubu wazikabya hamwe na Kirabove France kuko babikugiramo kugeza bitunganye Kirabove France kandi ifasha abifuza gutumiza ibintu bigezweho i Burayi ikaba n'igisubizo kubifuza kurangura ibicuruzwa byuje ubuziranenge n'abatsindiye amasoko bifuza ibikoresho bizatuma bahacana umucyo ku bindi bisobanuro wabakurikira ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresi ubona kuri ekara yawe